Nyagasani Yezu nabane namwe. Nawe kandi muhorane. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Yohani. Nahabwe ikuzo Nyagasani. Muri icyo gihe Yezu agiye kuva kuri iyi si ngo asange se, abwira abigishwa be ati: ntimugakuke umutima, nimwemere Imana nanjye munyemere. Mu nzu ya Data hari ibyicaro byinshi, iyo bitaba byo mba narabibabwiye. Ubu ngiye kubategurira umwanya, nimara kugenda nkabategurira umwanya, nzagaruka mbajyane hamwe nanjye, kugira ngo aho ndi namwe abariho muba. Aho ngiye murahazi, n'inzira yaho murayizi. Tomasi aramusubiza ati: Nyagasani, tube tutazi aho ugiye, ukabona ko twamenya inzira dute? Yezu aramusubiza ati: niyo nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ugera kuri Data atanyuzeho. Iyi ni Ivanjiri ntagatifu.